turabasuhuje abakurikiye kuri Izola Yose TV aho muri hose ku isi muri Afurika Iburayi Aziya Australia Canada Amerika inshuti zacu mwese tuzi ko muri aho hose dufite inshuti hirya no hino ku isi ubwo turabasuhuje mwese Imana ibahe imigisha Imana ibagirire neza kandi muri ibi bihe turi gucamo by'icyorezo cya COVID-19 ku isi yose nzi ko nyine nta namwe hakingiwe mwese mwihangane kandi Imana yacu mumenye yuko ntawe yagiye ntitwigire ubwoba dufite Imana tugiye kubabwira Imana nyine yacu tugiye kubabwira Imana yo mu ijuru tugiye kubabwira Imana ikomeye Imana ibasha gukora igitangaza Imana idukunda Imana ihebuje Imana ikwiye gushimwa reka nsabe n'undi madamu asenga Imana kugira ngo tubone gutangira kumva ijambo ry'Imana reka dusenge Mwami Imana turagushimye turagushimye Mwami kuko ukwiye gushimwa igihe cyose tugomba kugushima ni nako ijambo ryawe rivuga ko mu bihe byose tugomba kugushima no muri ibi bihe bya COVID turagushima kuko uri Imana idahinduka uhora Imana igihe cyose kandi uhora urukundo turagushima rero kurinda kwawe gukomeye turagushima uburyo wita ku bwoko bwawe turagushima Mana ko udahinduka igihe cyose utureberera utubereye maso turabizi Mana icyubahiro ni icyawe turagushimira kandi uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuvuge ku ijambo ryawe uyu ni umwanya dukunda ni umwanya twubaha ni umwanya w'ingirakamaro niyo mpamvu Mana tugutumiye kugira ngo udufashe umwuka wera aze aganze imitima yacu kandi Mana abari wowe uvuga ufata umwanya wa mbere ahangaha twebwe tube ibikoresho wowe uvuga icyo ushaka kubwira abantu kandi abantu basobanukirwa ubushake bwe muri gihe cya none imitima ya benshi guhindukirire kandi uteze imitima ya benshi kugira inzara n'inyota by'ijambo ryawe urakoze rero Mana ngaho twereka tukubera ibikoresho twebwe duce bugufi ugaragare nk'Imana uvuga kandi usobanura ijambo ryawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Imana ibihe imigisha amina usenga tugiye kuvuga ku magambo tudatinze kanagira ngo usabe usome aho tugiye kuvuga ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma muri Yakobo igice ni cya gatanu umurongo wa 19 n'uwa 20 reka tuhasome mu izina rya Yesu bene data nihagira umuntu muri mwe uyoba avuye mu kuri undi akamuyobora mumenye yuko uyobora umunyabyaha akamukura mu nzira ye yayobeyemo azakiza ubugingo urupfu kandi azatwikira ibyaha byinshi amen amen amina aya ni amagambo Yakobo yanditse asaba abantu kwihangana no kutarahira no gusenga no kuyobora abayobye ariko tugiye kuvuga ku gapande gusa kuyobora abayobye abayobye nuvuga ko ni abantu bari basanzwe bari mu nzira ariko bayobye ubundi umuntu ayoba ariko yagendaga none hagati inzira yarimo kandi inzira nyakuri imujyana imuganisha aho ajya noneho iyo atadukiriye yataye umuhanda yataye inzira akajya ku ruhande gatoya abayobye abo rero nibo tugiye kuvugaho yenda Imana idufasha tuzavuga no ku bindi bipande bibanjiriza kuko ni amagambo meza cyane harimo impuguro nyinshi cyane zikomeye ariko rero tugiye kuvuga ku kuyobora abayobye niho badusomeye nonaha no hanyuma nyine muri aya magambo muri umutwe w'aya magambo mvuze kuyobora abayobye ngo bene data nihagira umuntu muri mwe uyoba avuye mu kuri undi akamuyobora mumenye yuko uyobora umunyabyaha akamukura mu nzira ye yayobeyemo azakiza ubugingo urupfu kandi azatwikira ibyaha byinshi bene data nihagira umuntu muri mwe uyoba
turi mu isi ariko aho tujya ni mu ijuru kandi kuva mu isi ujya mu ijuru hari urugendo yego nubwo wakwirirwa wicaye mu ntebe nubwo wakwirirwa uryamye nubwo uko yagenda kose uko umunsi uvaho turi mu rugendo tujya mu ijuru iyo bidakozwe n'urupfu bizakorwa n'impanda uko byagira kose tugenda dusatira ijuru ubwo niba muri urwo rugendo hashobora kubaho ko umuntu ashobora kuyoba yagendaga akayoba ashobora kuyoba yenda bimuvuyeho ashobora kuyoba bitewe n'ikintu n'impamvu itamuturutseho ariko kuyoba birashoboka ku muntu urimo kugenda noneho Yakobo yahuguye abantu avuga ati uwo muntu nayoba avuye mu kuri undi akamuyobora mumenye yuko uyobora umunyabyaha akamukura mu nzira ye yayobeyemo nuvuga ngo hari inzira ijya mu ijuru hari n'inzira y'umunyabyaha yayobeyemo iyi nzira y'umunyabyaha yayobeyemo niyo Yakobo arimo kuvuga ati nihagira umuntu usanga uwo muntu deja wakomeje avuga imbere ko ari umunyabyaha akomeje avuga yuko uwo muntu wayobye nyine ubwo azaba bavuga ko azaba yabaye umunyabyaha kuko yavuye mu kuri Yakobo agakomeza avuga yuko uwo muntu uzaba agiye muri iyo nzira ye Yakobo ayise inzira ye ihindutse inzira y'uwo munyabyaha ihindutse inzira y'uwo muntu wayobye uwo muntu wayobye naba afite ubuzima burimo ibikorwa biranga umuntu nyine watannye cyangwa se wavuye mu nzira y'ukuri uwo muntu afite ibikorwa ari gukora binyuranije n'ibyo Imana yategetse iyo umuntu yayobye ntaba agikora ibikorwa nyine bijyanye n'ubushake bw'Imana iyo umuntu yayobye aba yatangiye ubuzima butandukanye n'ubwo yabagamo bwo gukizwa iyo umuntu yayobye aba afite ibikorwa bigaragaza yuko yavuye mu nzira y'ukuri iyo umuntu yayobye Pawulo na Yakobo we yavuga ko umuntu rwose yakwitwa umunyabyaha kuko ubwo mpamvu yakwitwa umunyabyaha nubwo tuza kubona hepfo ko hari ibyaha bye bizabasha gutwikirwa igihe yagarutse bro niba umuntu afite ibyaha hano Yakobo avuze ibyaha byinshi iyo umuntu avugwaho ibyaha byinshi nta gitotsi kirimo uvuze ko yabaye umunyabyaha kuko ntabwo wakora ibyaha byinshi utari umunyabyaha bro Yakobo arimo kuvuga ko hakwiye kuboneka umuntu usanga undi wayobye ubwo ni mugenzi wawe mwagendanaga akayoba byaba ari ikibazo umuntu ayobye yari kumwe n'abandi abana kugira ngo bamufashe agarukire ahubwo bakarushaho kumuha akato no kumusebya no kumuvuga nabi no kumuca intege no kumukubita ibijugujugu ahubwo ngo yaheriye ngiyo ntazagaruke muri bo no kumuha akato byaba ari ikibazo gikomeye bene data abakozi b'imana bene data musenga mujye mugenzura nimubona hari umuntu wayobye ye kuba igicibwa mu maso yanyu ahubwo abe umuntu ubatera ishyaka ryo guhaguruka mumusange mumuzane mumugarure mu nzira si ukumusanga ngo mugumaneyo ahubwo ni ukumusanga ngo mumugarure mu nzira y'ukuri ahangaha rero Yakobo akavuga yuko mumenye yuko umuntu uyobora umunyabyaha akamukura mu nzira ye yayobeyemo azakiza reka avuge gukiza rero ubundi gukiza ni umurimo w'imana ariko Yakobo avuze yuko uzabasha gukomveka cyangwa se kwemeza umuntu ko yayobye akamufasha kugaruka azaba amukijije nubwo ngo hagiye dukora umurimo ubundi witirirwa imana ubundi gukiza ni ukw'imana
ariko Yakobo ari kuvuga ko nubishora umuntu kamuzana uzaba umukijije uzaba ukijije ubugingo bw'uwo muntu umukijije urupfu uzaba umukijije urupfu kuko azaba avuye mu nzira umujyana mu rupfu ukamugaruye mu nzira y'ubugingo uzaba umukijije numurimo ukomeye cyane numurimo w'igiciro bakozi b'Imana hari igihe dukora umurimo w'Imana tukibwira ko turi gukora ibintu byoroshye ariko ntago byoroshye burya n'ibintu bikomeye ni ibintu by'agaciro hari igihe twitwa ko dukijije nubwo gukiza ari ukw'Imana iyo uvuze ijambo ry'Imana umuntu akumva akumvira agahindukira akihana uwumukijije urupfu burya dukora dukiza abantu impfu nyinshi dukiza abantu benshi impfu mu kuvuga ijambo ry'Imana kwacu hari imitima ikira hari imitima ihembuka hari imitima igaruka iyo tubwira abantu ijambo ry'Imana tubabwira ubutumwa bwiza hari imbaraga zikiza zinyura mu ijambo tuvuga ry'Imana abantu bakagaruka iyo tuvuga ijambo gutya tutazi n'abo tubwira bari bo tuba turimo kohereza ijambo ry'agakiza ku bantu hari uwo rigeraho yari amaze kuyoba akagaruka ubwo tuba tumukijije mu izina rya Yesu kuko turi ba ambasaderi iyo usomye amagambo usanga ko turi ba ambasaderi turi intumwa duhagaze mu cyimbo cya Kristo dukiza abantu tutanabizi yenda bakozi b'Imana bavuga ubutumwa ntimukajye mwisuzugura burya mufite umurimo wo gukiza mufite ijambo ryo gukiza mufite ijambo ryo kuvana umuntu mu nzira y'irimbukiro akagaruka mu nzira y'ukuri ijya mu ijuru dufite ijambo ry'ubugingo dufite ijambo ry'agakiza dufite ijambo rikiza umuntu dufite ijambo rivana umuntu mu rupfu rikamuzana mu bugingo dufite ijambo ritwemerera kwitwa abakijije abandi dufite ijambo rifite imbaraga dufite ijambo kubera nyiraryo urishoreye dufite ijambo kuko tuba twatumwe dufite ijambo kuko tuvuga ijambo ritari iryacu ni ijambo ry'Imana dufite ijambo yego mfite akabazo nshaka kubabaza nkurikije n'igihe turimo n'igihe duhagazemo iri jambo ndi kubona risa nkaho rikomeye nibyo koko hari igihe abantu baba bari kumwe mu rugendo bigaragara ko bari kugenda mu nzira imwe bafatanyije urugendo nk'uko mwabivuze nyine ko turi mu rugendo tugana mu ijuru noneho umuntu akayoba ukabona ataye inzira ariko muri kwa kwita kwe abenshi ntabwo burya bemera ko banayobye kubera ko abantu bagira ikintu cyo kwihagararaho akumva niwe uri mukuri none muri kutubwira ko abakozi b'Imana bafite inshingano zo kuyobora abo bantu ni strategi ki bakoresha kugira ngo bagarure abayobye abakozi b'Imana babikora gute cyane ko nzi ko bikomeye kugira ngo ubwire umuntu ko yayobye deja ashaka no kutakwemerera ko yayobye ariko mwagirana inama cy'abakozi b'Imana kugira ngo bakore uwo murimo muri kutubwira wo kugarura abayobye byakorwa gute ni ikibazo cyiza kuko ubundi umurimo wo gukiza ntabwo ari uwacu ariko hano Yakobo avuze ko iyo tubikoze gutyo tuba dukijije umuntu wari ugiye kurimbuka icya mbere burya ni ukugira ubwenge mu byo dukora ko umuntu wayobye ashobora no kuba ari n'umuyobozi wawe ahubwo si ikibazo akaba ari n'umuyobozi wawe wayobye kandi bigaragara akajya mu yindi nzira itari yo wagendagamo kandi ari umuyobozi wawe bisaba ubwenge icya mbere rero navuga ni ukubanza gusenga kumusengera mbere yo kugera no kumuvugisha ugasaba imana kugira ngo imana iguhe ijambo ry'ubwenge cyo kuza kumubwira ikindi ntabwo ujya kubaho urukundo gukunda umuntu gukunda abantu n'abayobye ntitubafate nk'abanzi bacu ntitujugunye ubundi nta kujya kubwiriza umuntu burya biba byerekana ko umukunda bisaba ngo tube dufite urukundo umuntu turi kumwe tugendera mu rugendo tumukunde n'uwayobye nawe dukomeza kumukunda bidutere mbese
umubabaro kuba dufite umuntu twatakaje wayobye wayobye ahangaha kandi kuyoba bishobora no kutaba gukora ibyaha byanze bikunze bishobora no kuko hari igihe abantu ba kubera gusoma ijambo ry'Imana hari igihe umuntu ashobora kuvangirwa akaryumva nabi cyangwa se bakarimusobanura nabi cyangwa akayobywa n'abandi bari kumuhushyiramo izindi nyigisho kuko ntibibi kuzagutangaze wumva umuntu arimo kwigisha ibintu uyu munsi atigishaga ubushize ukumva hari ukuntu ari guhindura mu mvugo ugasanga kuvuga ko yenda n'abantu bose bazajya mu ijuru kandi yavuga mbere ko bikorerwa mu maraso ya Yesu gusa ukumva yatandukiriye ahubwo ari kuvuga ko abantu bose burya ba ndetse no kwihana batari ngombwa ahubwo ko rwose umuntu ashobora no kwiberaho mu buzima bw'ibyaha ntihane ko kwihana ari ugutukisha izina ry'Imana ko twabatuwe ko umuntu yageze iyo ngiyo mbese iyo ngiyo hirya urumva umuntu kumugaru wabisaba kuko urumva yatangiye avuga ko kwizera bikorerwa muri Yesu Kristo iyo umwizeye nk'umwami n'umukiza none bigeze aho yumva ko niyo wajya mu byaha ko nta rubanza ko Yesu yarangije byose urumva nk'iyo mvuga bagize cyangwa se akavuga ko abantu basengera mu madini yose atarobanuye atabarwa rwose n'abana b'Imana bose Imana ifite ukuntu izakiza abantu bose no kuvegeza iyo ngiyo uwo ngo uzamugarure ntibisaba ubwenge kuko deja yenda yari nakwigishije niwe watumye ukizwa none ahubwo niwe ugeze iyo ngiyo bigusaba ngo ubwenge kuko urumva no kumugarura mu nyigisho z'urufatiro rw'ijambo ry'Imana ko agakiza kabonekera muri Yesu gusa mu maraso ya Yesu wapfuye abamwemeye abana b'Imana ubwo rero asaba ngo ukoreshe ubwenge umubwire uti kuko abantu bose ni abantu b'Imana ibyo ni byo rwose ariko noneho Yohana yavuze ngo ariko abamwemeye yashyizemo ngo ariko bucyo agashyizemo iyo hajemo ngo me hari akabazo aho ariko abamwemeye bakizeye izina rye abo ngabo niwe yahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana kwitwa abana b'Imana urumva ko abantu bose ni abantu b'Imana ariko abana b'Imana ni abemeye Yesu bakamwizera urumva rero bisaba ngo umuntu wagiye gutyo bisaba ngo ugende ufite n'ubwenge usaba Imana iguhe ubwenge no guca bugufi no kumenya uburyo umuganiriza umuntu utamuhutaza none uko ugiye ukamubwira uti rwose mu by'ukuri ntabwo uri umupagani ariko ahangaha mwene data wowe nawe wajya gutwigisha yuko gukizwa nyine bikorwa gutya ko hagira igihe kwakira Yesu mu bugingo bwawe ukihana ibyaha none rwose turabona uri kwigisha ibindi ubwo Yakobo akavuga ati uwo muntu ntubasha kumugeraho ukabuganiriza ukabona uramugaruye uzaba umukijije ubugingo bwe sinzi niba nagushubije ikibazo cyawe neza ariko bisaba ubwenge urukundo kumenya uburyo uganiriza umuntu kuko ugiye wihuta ukaba umuturaho ijambo ariko niko nta soni uri kwigisha ibiki ubwo ngubwo ubona ahantu ugeze wowe wavangiwe urumva ngo n'aba basengera aha ngaha nabo bazajya mu ijuru ntabwo uzi ko muri Yesu ariho ariho agakiza yakubwira ati nta soni wowe Imana ifite uburyo bwinshi uzakiza abantu we Yesu ntabwo ari ngombwa wenyine hari ubundi buryo Imana yakiza abantu atari Yesu ntukajya muvuga Yesu gusa hari n'ubundi buryo Imana yateganije buriya butanditse muri Bibiliya akabwira mu bwenge n'ibitabo yasomye yenda by'abafilozofe atazi aho yabibanye ariko bene data ibanga ni Yesu ari umuntu wavuze ko isi izenguruka ku zuba noneho abantu bavuga ati wavangiwe ibyo ntabwo bibaho we ntabwo bibaho isi irazenguruka
Bati no ntago izenguruka bati ibyo ni ibiki baramuhagurukira bavuga ati ugomba gupfa rero kuko kuvuga ibintu bitari byo ariko nyange na bibiliya bira ntago ivuga ibyo bintu noneho asa nkugiza koba bati kuko bagiye kunyica noneho geza avuga ati mba iyo yose ati ngiye uko maze kubibona isirazenguruka noneho abwira abantu tumva mwanyica mwagira ati uko bimeze kose mwanyica mwagira gute ariko isi irazenguruka mbese ni ukuvuga ngo ijambo ry'imana abantu bashobora kurijyana mu myumvire bafite ariko hakwiye kubaho no kugaruka ku isi ukavuga uti ibyo byose nubwo ngeze ahangaha mu myumvire ariko mu maraso ya Yesu niho honyine harimo agakiza ku musaraba kuko impamvu umusaraba uzamo n'ayo madini bavuga barimo kuduhorera ngo nabo bazajya mu ijuru bose mu by'ukuri ikibazo gihari ni iki Adamu yakoze ikosa rikomeye we no mudamu we Eva Imana ica iteka ivuga ko ubugingo bukora ibyaha buzapfa nuva kugira ngo umujinya w'Imana uveho nuko aboneka igitambo nuko aboneka inshungu nuko aboneka ikivanaho umujinya w'Imana icyo gitambo rero nimubasha kubona idini rifite naryo rifite umuntu wapfuye apfiriye abantu akanazuka akajya mu ijuru nanjye muzabwire nzajyayo kugeza ubu ni Yesu wapfiriye abantu kandi avuga ko muri we honyine ari mwari mu bugingo yego ikibazo rero gihari ayo madini usesenguye usanga nta muntu muri ayo madini urimo wapfuye nk'uko Yesu yapfuye nimumusanga ayo muzatubwira wabaye igitambo nimubona igitambo muri iryo dini murimo kuvuga ngo naryo ngo rifite ngo nabo bazajya mu ijuru nimubonamwo uwapfuye nk'uko Yesu yapfuye akandi agapfapfiriye abantu nk'igitambo kihosha umujinya w'Imana kivanaho igihano Imana yateganije ku banyabyaha muzatubwire tuzajyayo natwe ndetse wenda hari uwo bivuga hari uwo numvise bivuga ariko ageze aho asa nk'uwigaruye aravuga ati nta wamenya wenda abo bantu nabo ku munota wa nyuma hari igihe bakwihana aho nibyo baramutse bihaniye bakemera iryo zina kuko umuntu wese ugihumeka ashobora no kwihana ku munota wa nyuma ashobora no kwihana ntabivuge yenda kubera inyungu afite mu idini akavuga ati nimvuga ko nakiriye Yesu kandi hano batamwemera ndatakaza umwanya ndatakaza akazi kanjye nari mfite kampembaga muri iri dini ashobora kwemera Yesu mu ibanga nkaba Nikodemo yebe Yesu ariko ariko ku musaraba yaramuhamije ibyo byose nta buri bigufatisha kumwemera ikindi wenda aho ngaho wari uvuze impamvu najya mpatsindagira cyane cyangwa ngo ntemere ntabwo umuntu akizwa mu ibanga ntabwo umuntu akizwa mu ibanga ngo bikunde kubera ko satani nawe bamushaka wumva ntabwo wakizwa wihisha kuko iyo ukijijwe wihisha satani wanda kujyana nawe akuguhisha ahandi hantu kuko Yesu yaravuga ati nutinya kumpamya umpamiriza imbere y'abantu ko wanyemeye nanjye imbere ya data ntabwo nzaguhamya aho hantu tujye tubazirikana nawe ntabwo ukizwa mu ibanga bibaho nta nubwo byakunda ntabwo byakunda kuko cyokora gukizwa ku munota wa nyuma byo birashoboka ariko si benshi bagirwa ayo mahirwe ubivuze gutyo urumva ko n'ubundi Yesu ajemo niba Yesu ajemo ku munota wa nyuma ukamwemera wajya mu ijuru aho kuva ku muntu azapfa ahakana Yesu atashaka atamwemera rwose kandi anamurwana mbese adashaka kumwumva atamushaka kuvuga ngo azapfa muri ubwo buryo atemera Yesu akarinda mu mwuka akivuga ngo Yesu ntabwo mwemera simushaka cyangwa se ntabwo bibiliya itubwira ayo mahirwe bibiliya ikitubwira ni uko abantu bakwiye kumenya ukuri
ukuri kw'abatura iyo jambo ndarikunda cyane yego kandi Yesu niwe kuri we nzira n'ukuri n'ubugingo nta uzajya kwa data yarirahiye nta uzajya kwa data ntamujyanye niba kwebwe abo bose nirwe muvugira abacu mukomeze ngo nibyo nta uzatambo nta uzantambuka nta uzantambuka yerako kwemera Yesu impamvu mfite akamaro mwigeze kubyigishaho ndabikunda cyane nuko ngo tuzajya mu ijuru kuko twemeye Yesu Imana data izaturebera muri Yesu ibyo ngo nawe tambuka kumwe mwabitubwiye kuko indebye nge ubwange hari sinana tambuka ariko izandebera muri Yesu nemeye muri Yesu nakiriye wampindukiye gukiranuka wacunguje amaraso ye kuko Imana imwemera nk'umwana wayo yishimira kandi wemeye gupfa ku bwanjye izandika ntambuke ko naramwemeye ikindi kandi iyo nakoze cyane ikindi iyo abantu bari bazi ukuntu data wa twese akunda Yesu iyo ukunze Yesu data wa twese yaguhinga aguha imigisha aguha imigisha iyo umukundiye Yesu data wa twese hacha taguha yego ubwo ni kuvuga ngo nibuze ubwenge kunda Yesu emera Yesu data twese byatunganye bose ntago bavuga ngo uzigomeka kuri Yesu ngo data twese ngo ngahumirize nibyo nyine ntago batandukanya kuko Yesu yavuze ngo jyewe na data turi umwe nibyo Yesu yabwiye Sawuli Pawulo nyine akitwa Sawuli nyine yari afite ishyaka ry'Imana avuga ati abo bantu bayobotse inzira ya Yesu ntabwo mbemera ndashaka no kubakuraho bagashiraho yari afite ishyaka ryo kurwanirira Imana ariko arwanya Yesu Yesu arayiba iryo shyaka aravuga ati iri shyaka naribyaza umusaruro burya Yesu ajya atureba akagira ikintu abona muri twe akakibyaza umusaruro yarebye muri Sawuli yabona ishyaka afite aravuga ati ndaribyaza umusaruro aramutungura ati undenganyiza iki ati urinde mwami nkakumvira ati ndi Yesu urenganya guhera icyo gihe Pawulo aravuga ati nyobotse iyi nzira kandi Pawulo turamuzi ubutumwa yatambukije urumva ibanga ni Yesu ga reka mwishakira hirya no hino nibyo nabwo navuze no mu gihe cyashize abantu bari gushakisha inzira nyinshi buri wese agashaka uburyo ajya mu idini iyi n'iyi kandi ashakisha uburyo azajya mu ijuru ni ukuvuga ngo abantu bashatse inzira nyinshi zitandukanye zo kujya mu ijuru amadini yabaye menshi ariko inzira Imana yashyizeho ni imwe gusa urumva inzira dushyiraho twebwe ni nyinshi ariko inzira Imana yashyizeho ni imwe gusa ni ukuvuga ngo dushatse kwava mu mayira menshi turi gucamo tugaca mu nzira imwe kuko Yesu yaravuze ngo ni jyewe nzira n'ukuri n'ubugingo iyo niyo yonyine ntawe uzajya kwa data ntamujyanye yakuri inzira ku murima kuvuga ngo uwo muvuga ngo ni Imana data ntawe uzajyayo nimushaka muze kubera ko yarantumye ngo nze mbamurikire mbereke ukuri mbabere inzira imugeraho nuba Yesu yakuri inzira ku murima abirirwa bavuga Imana batamwitayeho badashaka kumuha agaciro mwirukanye muri ayo madini yose ariko ntawe uzajya kwa data ubwo nuva niba uri muri ayo madini ukemera Yesu uri muri iryo dini nta kibazo kuko nubona n'amatorero ya gikristo nayo ni menshi ahubwo twese twemera Yesu nuvuga ngo ikibazo abantu bazahura nacyo ntabwo ari amadini menshi ahanini ni uko batemeye Yesu yego amadini ntacyo atwaye kubera ko amenshi nyine navuga Yesu neza nayigisha umusaraba amadini nakizwa akemera Yesu uzazamukiraho uri muri iyo dini ujye mu ijuru buri wese mu itorero aho wejejwe muri iri uvuga ngo yejejwe n'iki n'amaraso ya Yesu aho wasengera hose niwemera Yesu ariko ntekereza ko nawe uzamwemera bibe ngombwa ko uvayo kuko batamwemera kuko mwagirana ibibazo ariko ni ukuri ikibazo
ni Yesu niwemera Yesu uzajya mu ijuru utamwemera nta uzarijyamo uko yarirahiye avuga ko nta uzajya kwa data atamujyanye kuri aha ngaha twasomye nyine mwari murimo musobanura ko umuntu uzayobora umuntu akamukura mu nzira yayobeyemo akamugarura mu kuri azamukijije urupfu nari nabaje ikibazo nyine mvuga ko ari ibintu bikomeye ko byakorwa gute kandi mwanshubije ubikoranwa ubwenge n'urukundo ariko hari akandi hari umuntu ugorana kugaruka mu nzira ariko nanone akaba atari uwo kujugunywa wenda icyo nongeye kongeraho ni uko umuntu yabikora kandi ntarambirwe hari filime bimwe mwigira mutwereka kera y'umupasiteri washakaga gukiza ubugingo bw'umuntu biramuvuna cyane biramuvuna ya Timothy yes abikora igihe kirekire mana uriya muntu yampaye isomo ntabwo yacitse intege hari umuntu urushye ariko ntumureke yarako Timothy yaramuruhije uriya mupasiteri yaramuruhije ariko yakoze ibishoboka byose mpaka Aho se kutabuze ya filme abana bagiye bakundaga cyane kureba iyo umupastor wagiye kubwiriza bariya abana bo mu mihanda bamuri umujyi umwe yamukubise urushyi rwose umwe yakubise pastor urushyi kandi arihangana nyine ariko akomeza kubwiriza kugeza ubu ngubu abo bana baje gukizwa hari umuntu ushobora kukurushya hari umuntu ushobora kubwira ubutumwa bwiza akaza akaba ati hose ko mbyumvise nari ntangiye gutana koko nari ntangiye kuyobora reka ngaruke hari n'undi mushobora no ku munsi wa mbere mushobora no kutarebana neza rwose akakureba nabi ubati nta soni ushaka w'iki ubundi ushaka kwiga ubundi ushije ijambo ry'imana sijya kwigisha bibiliya wowe uza kwigisha nk'ahandi wakana we kutubisaziyemo shawo tubimaze nk'igihe uzi impano ufite urangije kwigisha uzi impano ufite wowe uko zingana zijejeta soni tinyuka ariko iyo umuntu yayobye ubibona ko yayobye nyine hari igihe bisaba igihe no kwihangana kandi ibintu by'imana hatajemo kwihangana ntitwanabishobora no gukizwa ubwabyo ni ukwihangana gukizwa bisaba kwihangana ibintu byose ni ukwihangana noneho no gukora umurimo w'imana gutyo ni ukwihangana ariko ugomba kuruhuka ari uko umuzanye rwose kandi birashoboka kuko ntabwo Yesu yakureka ngo bikunanire yagufashe umuhati aramushyigikira ubwo rero ni ukuvuga ngo tugomba kugira umwete mu kuvuga ubutumwa ntiducike intege kuko imijugujugu ituzaho ni na myinshi hari igihe uvuga ubutumwa batakwemera nawe ese uriya wajya kubwira abandi we ni iki uriya yishyizeho nawe ukabyumva ukomeza kubona umurimo w'imana bakuvuga gutyo uriya niwe ntabwo akizwa rwose ashatse yanaceceka rwose ukabyumva nabyo ugakomeza ukavuga kuko abakozi b'imana bashingiye ku byo bavugwa nta n'umurimo twakora twabihagarika ariko ntabwo umuntu abiha agaciro cyane cyane ko na Yesu twubatseho nawe yakoze umurimo batamwemera bavuga ko ari igisambo Yohana we yaje atarya atari ku nguyu we aje arya baturiya kunda abagore urumva bakamuvuga ibintu byinshi by'urucantege yakora igitangaza kandi gikomeye rwose bati n'abadayimoni bamukoresheje tujya turabona ko imana iri gukoresha iri gukora ibitangaza ntibavuge ko ari we yakoze igitangaza baga bantu cyangwa uzi ko imana uyu munsi yakoze ibintu mbese mushime imana we gusa urumva byose ari nk'umuntu yacika intege ariko ikidukomeza muri uyu murimo niki imana yatuvuzeho ni umuhamagaro imana yadushyizemo kubera ko ntabwo twihamagaye iyo uri mu muhamagaro warahamagawe ntabwo urucantege rugira ikintu rugutwara kuko uba uri mu nshingano uba ufite uwaguhamagaye hari icyo yakuvuzeho hari ibyo mwavuganye mufitanye amasezerano niyo mpamvu rero tudacika intege niyo mpamvu tutareka kubera ko turi mu nshingano nta n'icyo bitwaye
ahubwo akenshi tubona n'amakamba kubera ibyo byose iyo wihanganye abantu bavuga gusebya ukora umurimo w'Imana abantu bakuvugiza induru turiya rwose hari nabo gutuka rwose bakwihanganye bashyiraho cena ngo urane ama views ashaka ngo nta nayo tuzamuha abantu bagacumura bakanakureba ubutumwa bwiza ngo ntabwo bashaka kuguzamura agira kuri link yawe agasimbuka ngo tutamuha views kandi se ejo mbere kamucika ngo guhima urumva ni ibibazo ariko washyiraho inyigisho nyinshi ngo ntugore gushaka amafaranga menshi buri munsi ashyiraho icyigisho urimo gushaka indamu rwose urumva ariko kandi ababikurikira bo bari gufashwa uyu munsi hafashijwe aba ejo hafashijwe abandi kubera ijambo washyizeho rindi kuko ibyo kurya bigenda biza uyu munsi wariye ibishyimbo ejo uriye inyama ejo ubundi uriye utuboga iyo ushyiraho byinshi gutyo hari unezwa no kubona hajeho yenda ibishyimbo ntabwo ukunda ibishyimbo ntabwo ushyiraho umuceri gusa ugashyiraho mu gihe rero abantu bavuga ngo mbo ari gushyiraho ibintu byinshi biranga amaviyuzi ashaka ari gushyiraho ijambo ryinshi ariko abandi baba bafashwa ntabwo bose burya badutuka ntabwo batumva ariko imana iha umugisha abantu bashima nabo reka tubavugeho imana ibaha umugisha kuko hari abatubwira ko bakunda ijambo ry'imana kandi babishyigikiye ni ukuri imana ibaha umugisha ibaha umugisha kandi natwe dukunda ijambo ry'imana nubwo turivuga ariko natwe turarikeneye kandi natwe dukunda abarivuga natwe tureba abandi natwe tuba dukeneye ibindi rwose pe turabacinga rwose amacenozi yandi ijambo ry'imana tubaha amaviyuzi ni byiza dukeneye gufashwa ahandi tuba dukeneye ko ubugingo bwacu bufashwa ngo iyo tugomba kwishimira ibyiza by'abandi ntabwo dukwiye kubazwa n'amacenozi y'abandi ko ari gutera imbere dukwiye kubyishimira dukwiye kwishimira ko abantu bari gutera imbere ibyo ni ibintu byiza ubundi urukundo ni ikizi urukundo definisiyo y'urukundo ifite ibintu byinshi harimo no kutifuriza ikibi abandi kunezezwa n'iterambere ry'abandi ni ikimenyetso cyo gukizwa wige no simbuka amacenozi simbuka ngo uri guhima abantu ngo utabaha amaviyuzi urwanda ni iki kuko imana yashatse kuzamura mu ntera y'ubuzima yaca ahandi hatari no muri ceno rwose abavuga ko tuzakizwa na ceno ntabwo ari byo imana yanyura n'ahandi kandi yarahanyuze kuko aho tugeze aha ntabwo ari ceno kandi mu by'ukuri ntabwo tugeze ahantu habi urumva ko imana ntabwo inyuze muri ceno byanze bikunze ceno yaje usanga tuvuga ubutumwa bwiza abakozi b'imana bafite amacenozi ijambo ry'imana ntimucike intege ntibabace intege ngo muri gushaka amafaranga ya yutube mukomeze mupositinga ijambo ry'imana baba amaviyuzi bataba amaviyuzi mukomeze mushyireho ijambo ry'imana kuko hari abandi baryumva hari abakeneye ijambo ry'imana si ko bose babatuka ntimucike intege ntimwishinge urucantege buriya satani yahagurukiye nyine ivuga butumwa kuko insengero zirafunzwe ahasigaye yorebye ahanini kuri yutube niho turi kunyuza ijambo ry'imana cyane ubwo satani ashaka ko aho hantu hacika intege gusakuza cyane satani abadayimoni bahagurutse nyaboneka ntimujye kuri yutube cyane naho hariho abatekamutwe bari gushaka amafaranga ayo ni amajwi ya satani kuri yutube ari gucaho ijambo ry'imana imitima iri guhembuka abantu bari gukomezwa abantu bari mu kwihana mukomeze abakozi b'imana abapasitori bavuga butumwa mwegere amacenozi mutange ibiganiro mutange ijambo ry'imana bapositinge ku bwinshi kenshi bashyiraho ijambo ry'imana abasakuza ngo amaviyuzi abandi mushyireho ijambo ry'imana mukomeze mupositinge abantu bumve ijambo ry'imana ku bwinshi abantu bakizwe ayo majwi arimo kuza avuga ngo amaviyuzi ngo yutube ngo guhemba ntimuyiteho mukomeze mushyireho ijambo ry'imana abaryumva bataryumva ni akazi kabo ariko twe umurimo wacu tube tuwukora nk'uko tugomba kuwukora kuko insengero zafunzwe ahangaha ni ahantu umuryango ufunguye munyuze mu ijambo ry'imana mufashe abantu niba ingiyi turi kwigisha uyu munsi nabyo bigana aho ngaho abatannye yutube bafashe bagarukye ikindi cyiza cya yutube urabona mu nsengero iyo tugiyeyo bakabwiriza ni byiza turafashwa kandi koko byarakoze mu gihe cyabyo kandi bizakomeza binakore ariko ngewe ikintu nkundira yutube ni ukuvuga ngo ijambo iyo ryamfashije nkumva ryaramfashije
nsubireyo kongera nkaririmba rwose nkaririmba kongera nkajya muri mutu kongera nkuzura umwuka kubera ko ijambo ryaramfashije abakozi imana baramfashije ikiza cya YouTube nuko bigumaho bigumaho niyo turi kubivuga nkuko turi kubwira abantu iri jambo twavuze rinezeza cyane iyo nuye nka ryo nange iyo ndi kurireba noneho ndi kuryo yego YouTube amacene yabaye insengero yego rega update nuba ngo tugeze mu gihe cy'iterambere nyine kuko mu buryo bufatika urebye ubu ngubu ntabwo watinya kuvuga ko ikeno ari urusengero urusengero ni ikizi urusengero ni ahantu ugasanga ijambo ry'imana ugahembuka mu buryo nyine tugezemo guma mu rugo guma mu rugo se urusengero waruvana he nyine ubu ngubu ko zifunze mutava no mu rugo ariko YouTube ushobora kujya kuri telefone yawe ugakandaho ukumva ijambo ry'imana ufite televiziyo ugacana televiziyo akakumva ijambo ry'imana ubundi uburyo imana ni umuryango imana yafunguye imana yadufunguriye umuryango wa YouTube amacenezi kugira ngo yohereze ijambo ry'imana avuge ubutumwa hariho indirimbo hariho ubutumwa bwiza hariho ubuhamya hariyo ibitangaza by'imana biri gukorwa harimo gufasha harimo gutabariza abandi tukabatabara tuvuge ijambo ry'imana gusa ntabwo wenda ngiye kuvuga byinshi ariko nzi ko nko muri iyi minsi twafashije abantu bafite ibibazo ndetse no mu Rwanda binyuze muri channel zimwe na zimwe abatabariza abandi ntabwo tuvuga amazina ariko nka kese twabonye y'umubyeyi ufite umwana umeze nabi urwaye cyane twaramufashije ntabwo twagiye mu Rwanda twari kuzabimenya gute twabibonye kuri YouTube ko hari umubyeyi ukeneye ubufasha ngo avuze umwana turahaguruka dukora ibishoboka dufasha uwo muryango urumva iyo channel yabikoze imana iyihe imigisha urumva urusengero se n'urusengero deje iyo channel n'urusengero hari ijambo ry'imana hakabaho n'ubutabazi no gutabariza abafite ingorane zimwe na zimwe urumva mwe gutuka amacenozi mwe kuyatuka afite umumaro abantu bari gufashwa mu buryo bw'umwuka ariko no mu buryo busanzwe bari gufashwa no kugaburira abashonje n'abashonje ibyo nabyo bigomba gukorwa ntibyirengagize ntabwo tujye kubwira dukora byose ariko ntabwo ari ngombwa abakora imirimo myiza binyuze mu macenozi binyuze muri YouTube nzi ko muri benshi cyane cyane ibihugu byo hanze hirya no hino oya nabo barabivuga da nabo barabivuga ko diaspora rwose diaspora Imana ibahe imigisha turabashimiye cyane kuko ukuntu murimo gufasha abantu bari mu bibazo turimo kubibona tuba tubona uko bigenda bimwe na bimwe Imana ibahe imigisha kandi aho muba mwakuye Imana yongere ibindi nitutagwisari tuzasarura ubwo rero iri jambo ngo mumenye yuko uyobora umunyabyaha akamukura mu nzira ye yayobeyemo urumva aba yayobye yataye inzira ahanini ni ubuyobe azakiza ubugingo urupfu uwo muntu azakizwa urupfu azakizwa n'uwo muntu wamukiza urupfu kandi azatwikira ibyaha byinshi mu yandi magambo gutwikira ibyaha byinshi bisobanuye ngo nubwo Uwiteka azi byose ariko ibyaha by'uwo muntu ugaruwe ntabwo mu gihe cy'urubanza bizibukwa yego imana izi byose ariko ibyaha byihanwe ntabwo bigaruka imana irabyibagiza kandi bigakunda ikabyibagirwa ahubwo igatanga imbabazi kandi ikibagirwa ibyaha rero bizatwikirwa uwo muntu uzazana umuntu uzagarura undi wari wayobye akamugarura mu nzira y'ukuri uwo muntu azaba akije uri wayobye kandi ibyaha byo wayobye bizatwikirwa ku munsi w'urubanza nta rubanza ruzajya kuri uwo muntu kuko azaba yagarutse mu nzira yego reka dusenge imana mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye ijambo ryo gufashanya ijambo ryo kugarura abantu mu nzira ni ijambo rikomeye kandi bisaba ubwenge bigasaba urukundo bigasaba ubushishozi kandi bigasaba kwitanga mana utwambike imbaraga kubera ko hari benshi bari kuyoba bava mu byizerwa utwambike imbaraga zo kubagarura mu nzira kandi tubagaruze urukundo tubagaruze ubugwaneza
kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru urakoze kubwi ijambo ryiza utubwiye reka rifashe imitima ya benshi benshi rigirahuruye ko niyo bashyitsa mana mana benshi bagaruke mu nzira tugume mu murongo mana inzira waduciriye inzira nziza ituganisha mu bwami bwawe urakoze rero kubwira ijambo ngahoreka mu mwami ritwubake kandi twubakike kandi dufate ingamba kandi dusenge cyane kugira ngo dushobozwe n'Imana gukora uwo murimo mwiza icyubahiro kibi cyawe Imana yose tubisabye mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha bene data mu izina rya Yesu amen.